Bwana Yesu asifiwe. Turashima Imana idushoboje kubaha uyu munsi wa kane Imana ihabwa icubahiro. Byari gushoboka ko twari kubitegurira ariko ntiduterane. Ariko kandi Imana kuba yabikoze tugaterana icubahiro ni cyayo. Tubanje gushimira itorero ryadutekereje ubuyobozi bw'itorero hamwe n'itorero muri rusange kuko byose biruzuzanya Imana ibaho umugisha kubwo kudutekereza mukabona ko twobana uyu munsi wa kane kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana kunze kubivuga rimwe na rimwe ko gusangira kugutumira kuvuga ubutumwa cyangwa kuguteguza kuvuga ubutumwa iwanyu ucumweru n'ayandi materaniro ayariyo yose baba baguhaye umwanya wo kwiga mbere yabo wigisha kwa ngo ubanza kwiga umaruka bana kwigisha abandi so nitwe rero twabanje kugirirwa umugisha wo kwiga kugira ngo tubashe namwe kubagezaho ibyo twize Imana rero ibaho umugisha ndashima kubwa abantu batandukanye wenda tutari buze kuvuga bose ndabona harimo benshi nzi ariko wenda ntituza kubavuga bose kubera umwanya ariko bake muri abo barimo mama Clema tubana mu murimo w'Imana kuva mu myaka myinshi ishize ihaye iba 10 n'imisaga afi 14 ngira ngo cyangwa ni 5 sinzi ngaho kandi tubanamo neza Imana ishimwe ko dutaramanye rwose ndashima kubwaba bavuga butumwa bombi bicaye imbere aba ba mama aje guterana natwe nabavuga butumwa kurikiye nda bagiriraho umugisha maze kubagiriraho umugisha ndabakunda kubera iyo mpamvu ndatekereza ko ntituricarana nabo ntiturasindagera iwabo ntibaragera iwanje ariko kubera impamvu z'Imana hari ico nagabanye ku bwanyu Imana ibaho umugisha mwakoze kuza guterana natwe Trezor nubi wacu turabana hari ibugande agira ubuhamya bunini cyane uruti indirimbo izingizi mubona aririmba ubuhamya bwe nibwo namukundiye cyane kibumenya buntera imbaraga Imana ishimwe ko muri iki gihugu Imana igutije kubamo kihaye ukorera Imana uzakomeza nshingiye ku buhamya bwe ngaruke ku kantu abantu ba niba mvuga ngo abantu bafite ikibazo abantu ba gukizwa twese turabizi ko uretse kwirengagiza twese tuzi ko iyo umuntu akijijwe haba hari ico yakijijweho siko bimeze iyo umuntu yakijijwe haba hari ibyo yararimo yavuyemo haba hari ico atarazi yamenye ntabwo rero gukizwa ari ukumenya ari ukwatura gusa ari ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza umwakira kuko uretse ubuzima bwawe bwa mbere bupfuye buri mwiri ya mirimo yose ya kamere wamarukaje mu bundi buzima bushasha noneho iyo rero habayeho kwirengagiza ibyo umuntu yakijijwe hanyuma ukitiranya ko no mu buzima bwo gukizwa ugomba kubana na bya bindi wabanaga nabyo mbere yo gukizwa ntabwo kuba kukiriho gukizwa biba byabaye ibindi bintu amen ariko gukizwa ni ukuva kuri bimwe ukaja kubindi amen
ariko Pawulo yabivuze ngira ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gisha ibya kera byose biba bihindutse kuba naho rero iyo hatariho gukizwa ku bintu runaka iyo hatariho kuva kuri bimwe ku bindi nta gukizwa kuba kwa habaye so dufite ibyo twakijijweho twavuyeho tuja ku bindi imana igukomereze amaboko haleluya gapapa imana igumugisha ni nshuti yitorero ryacu amaze kudusura katari gake ni nshuti muri Kristo Yesu imana ikwagurira imbako kimuruzu kutubanye twese muri ubu buzima bwo gukizwa turanaziranye twese shebangura n'abatishe bangura turabazi namwe murabazi nabo bari yise abakora ibintu byo kwikora barahari ibo bwabo bari yizi n'abandi nabo barabazi n'abandi benshi paye mbona imana ishimwe ko twongeye kubonana turi mu nzu y'imana imana ihabwa icubahiro ejo twari kuba turi kitengera aho twari turi tugeze mu nzira tujayo haba ibingibi birino iwanyu ibi biteye inzira barazifunga ntitwaba twigiye so naha rero niho narimvuze ngo birashoboka ko twokwitegura ariko ntiduterane kandi duhari ariko hakaba impamvu runaka zatuma tudaterana kuba rero twateranye ni amahirwe akomeye ni umugisha ukomeye reka dusome turaza kuririmba ngira ngo ariko niba turirimba tuye dusoza niba turirimba tugeze he simba mpamenye ariko turaririmba igihe gito umuryango wa gatabazi ndashimye ko twongeye kubona kandi ndabasuhuje kandi ndabasuye tuzongera duhurire nyina handi ubwo no mu rugo ndahageze birarangiye mvuyeyo ndasohotse reka turambure bibiliya zacu amazina ni Kimararungu Oze Maisha tuyi Bugande Kampala nsengera mu itorero rya Maranata nari no ku mpamvu z'ubutumwa bwiza bwa Kristo kuva mu byumweru bibiri bishize twabaye muri Shama icumweru cya mbere icumweru cya kabiri tuba muri Zayoni ni naho twari dutumiwe muri ibyo byumweru bibiri ariko hagataho twagiye turamukanya ahenshi hatandukanye harimo na hano imana rero yabyemeye yatanze ayo mahirwe reka twese tuyabyaze umusaruro aha ruka ibice 12 umurongo wa 35 Luka 12:35 turasoma imirongo nkingahe tari miremire cyane ariko Luka 12:35 tuharebe twese tuhabone hazahagora muri Luka hariho bamwe bizabigora kuhagera fashanye tuhagere twese twitonze numva twahageze wenda basigaye baraza kuhagera gahoro muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba ahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso
ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo bazaba bahirwa kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyo yamenyaga igihe umujura iyo yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa murongo wa 42 aho hepfo umwami Yesu aramusubiza ati ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira bo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo hahirwa uwo mugaragu shebuja azasanga abikora ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose ariko uwo mugaragu niyibwira ati databuja aratinze agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi azamucamo kabiri amuhane n'abakiranirwa amen himbazwa gitare cy'amahanga asandi ko babyemeye ko tuba imbere ya ugira neza uragahora ku ngoma iteka ryose asandi ko ibihe byose urubuturo bwacu icyo washatse kitari ubushake bw'umuntu kitari ubushake bwacu kitari ubushake bw'abicaya ubushake bwawe nibwo twebwe abaganditsa hana bateranye uyu munsi dushaka kumva kugira ngo hagire igihinduka mu buzima bwacu asandi ko imbaraga zawe ubutware bwawe gukomera kwawe bigira ico bihindura ku buzima bwacu himbazwa manu uhabwe icubahiro none nibihe bidashira mu izina rya Yesu amen tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya aduhaye ni munini cyane turawukoresha neza rezore nibamuhe microphone nibamuhe microphone nibiba ngombwa araza kugenda dufasha kuririmba Amen. Turaganira guhora twiteguye. Guhora twiteguye. Kwitegura ni uburyo bwumvikana ni igihe icyo ari cyo cyose. Washiriweho igihe runaka uzi cyangwa utazi. Dushobora kugusezeranya ko mu gihe runaka tuzagusura tukakubwira umunsi n'ukwezi n'umwaka ndetse n'isaha hanyuma ukitegura dushobora kandi kugusezeranya ko tuzagusura ariko tutaramenya igihe ukicara utekereza ko mu gihe runaka ushobora kugira abashitsi ntabwo barambwira igihe ariko ndabiteguye bivuga ngo nibampamagara bakambwira ko ari kuwa mbere nzaba ndi tayari nibambwira ngo ni kuwa kabiri nzaba ndi tayari hakabiyo nawe wababwira ko wenda kuwa mbere no kuwa kane no kuwa gatandatu mba ndi mu rugo iyo minsi yose umunsi muzahitamo muzambwire ndahari cyangwa se bakakubwira ko ukababwira ko uhari ubu ndabyaye mfite uruhinja ntaho mpayenja ibihe byose muzaza muzansanga abantu cyane baje gusura cyangwa se guhemba
umuntu babyaye kibaza abateguze kuko babazi ko ari muhira sivyo gusa kubabwira ngo turaje cyangwa ntunavuge ukaba wosura abandi bikaba ngombwa ko uhaca kwitegura rero ni kimwe mu bintu biranga abantu bakijijwe bakiriye Yesu Kristo kumwami n'umukiza ubugingo bwawe haleluya niba rero hariho igihugije abantu nuko tutaramenya ko twiteguye turiho turasa n'abariho mu buzima budafite iherezo turasa n'abariho mu buzima butenda gushira turahari kabazogumaho ibihe byose icyo kintu rero kitubuje kubaho kitubujije kubaho mu buzima bwo kwitegura mu buryo bw'umwuka amen mu buryo bw'umwuka rero haleluya mu buryo bw'umwuka rero tugomba guhora twiteguye iyo umuntu agikizwa akicyakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we taza azabikora azakizwa umuntu utagifite umwaka ari kumwe n'abavandimwe be cyangwa n'inshuti ziwe azayumva ijuru riri hafi azayumva azayumva ibyino mu isi bitakimufiteho imbaraga iyo umuntu agikizwa yumva ibyino mu isi bitakimufiteho imbaraga akumva ni ibisanzwe yo bibamo yogira icyo abona tokibona akumva ariko aragenda akumva ariko aratambuka muzi impamvu wanesa sifiwe umuntu agira amaso abiri ayo maso abiri amaso mu buryo bugaragara agira ibyo areba agira ibyo areba akabyitegereza akabireba akabyifuza hari umugabo umwe twabanaga mwene wanyu ibujumbura noneho arazinduka ngo agere Kigali akabari kumwe n'umuhungu wiwe ariko yarafite aya maso aya ngaya abona noneho yumva akana ke kavuga ijinduru mayiwe isati niki ati papa ibintu mbonye biteye ubwo isati reka mubone nanje se nubibona koje tugende dukomeze twigendere ubonye iki amubwira ikintu nyine kimutunguye arabwira ati byo jewega Yesu yarabinkijije aya maso y'umubiri ntiyo kibona simenye ibyo uvuze simbihaye agaciro kubera ko ndafite amaso abireba udafite aya maso ni ukuri wo kwifuza bukeye pe wo kwifuza bukeye kubera iki tureba icyiza tureba ikibi tumenya ngo uyu mwenda ni mwiza uyu mwenda ni mubi kare tumenya tutandukanye ikibi n'icyiza mu buryo rero bw'ubu buzima dufite amaso areba agakunda akanga agahitamo gukunda icyiza no kwanga ikibi iyo umuntu avuga ngo runaka namwanze ngo nkimubona nahise mwanga kubera iki kubera ko wamubonye iyo utamubona ntabwo bari kumwanga niko kazi kaya maso dufite twahawe mu buryo bw'umwuka rero dufite ubundi buryo tureba butuma dukunda butuma twanga butuma dutekereza cyane iyo tuhaye tufi hari umuririmbyi w'indirimbo z'ibihimbano yaravuze ngo ngwiyo mpumirije ngo nshobora kukubona mana akanwa ngwiyo kugaye ngo nzavugana nawe amen mu buzima busanzwe
mu buzima busanzwe iyo duhumuye niho tubona iyo tubumbuye akanwa nibwo tuvuga abantu bakamenya ko turi babi cyangwa turi beza tuzi kuvuga cyangwa tutazi kuvuga mu buzima bw'umwuka rero haleluya mu buzima bw'umwuka hari amaso tugomba kuba dufite amaso y'umwuka arebera mu mwuka haleluya aba mu mwuka atuye mu mwuka aya ngaya turebesha muri ibi bigaragara ibi tubona oya tukarenga ibi kwarangiza tukarangiza hirya tukabona ibindi abantu bambaye uyu mubiri badashobora kubona haleluya amen muribuka Abrahamu ngo yararunguru maso y'umwuka aya bavandimwe biwe batari bafite ayo abo bagendanaga batari bafite ngo arareba mu ijuru ngo abona umudugudu imana ngo yubatse wirongerira urema ngo arangize aranezerwa ahita avuga ngo nukuri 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 haleluya nukuri bisemo kutubaka muri yisi ngiye kwemera mbe mwihere kube umudugudu mbonye nubakiwe haleluya umudugudu mbonye imana yanyubakiye irawundemera ndongera nubake ngutuye muri yisi kandi mbonye aho nubakiwe gutura iteka ryose kubera iyihe mpamvu ngo ahitamo kuba mu mahema ariko ngo kubwo gutegereza umudugudu imana yamwubakiye ikawurema ariko ibyo byose ntiyabitewe no kureba uko gusanzwe haleluya yarebesheje amaso y'umwuka amaso ataraye umubiri amaso atareba ibigaragara arongera atahura neza amenya ko hano mu isi atari wa amenya ko mu isi ari umwimukira muziko mu bitubujije kwitegura ari uko tubaye mu isi nk'abashitse tutakicibuka ko tuzayivamo kukiriyo gusa tukibuka ku muntu yofa impanuka ibaye tukibuka ku muntu yofa kandi gatu titunibuke cyane rimwe na rimwe urupfu rw'uburyo bwo mu mwuka tukibuka gupfa gusuye umubiri nyine ngo umuntu nyine yadusize ni ibisanzwe ariko abizeye haleluya tugomba kuza turara mu isi abatongera kuyibyukiramo kubera impamvu imwe kubera amaso y'umwuka yadushoboje gutahura ko mu isi atari iwacu ahubwo dufite iwacu tuhaye tuje mu ijuru mu rurembo siyo haleluya mu Kristo amaze gutora inzira avuye nk'aharya nawe wavuye muribuka ibintu byinshi byamwitanze ubwiye mvuye mu mudugudu wirimbukira mvuye muri isi zarimbuka ngiye mu rurembo siyoni aho tuzabiteka ryose bamwe ngo bakaryoherwa bagera mu nzira bagasubirayo agahura n'ibirusha ariko yari yamaze kumenya ko mu gihe gitoya azaba ahatazongera guhindurirwa ubuzima Haraho tuzaba tutazongera guhindurirwa personality ya bizahinduka ntibuziruri runaka ngo buturi runaka oya haraho tuzaba
tukaba batwebwe abimana yateguriye kuzababo mu bwami bwayo iteka ryose. Amen. Niba twarizeye byukuri. Niba tugitunze Imana muri twebwe. Icyo nico cya mbere igomba kutumenyesha. Ko turi abagenzi, turi abimukira muri isi. Atari wa. Tituyibemo nk'abatuye. Bitatubuza gukora proje zacu zose. Tuzikure, tuziplaninge mu myaka 50. Ariko tuzatumenya ko bizashoboka ko tutozigera. Tuzatumenya ko bizashoboka ko gahunda. Haleluya. Gahunda twasuye mu cumweru cyangwa mu kwezi tudashoboka. Ubyishimire kuzigeraho, unabisengere, ubyumve kandi ubitegure ngo uzabibamo. Ariko kandi mu rundi ruhande wongere kandi ubitegure kudashobora kubibamo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andu twagiye muri ruyenge ruyenge isira ryoshe n'ukuri kuyirekura biragoye. Ari ku bantu bafite amaso yu. Amen. Ku bantu bafite amaso y'umwuka. Ibihe bibi tugezemo, ibihe bigoye tugezemo, nibyo biduha imbaraga zo kwitegura cyane. Iyi bibi bitugezeho, iyi bibi bije, niho tubona imbaraga zo kwitegura. Yavuze uyu mwanditsi ngo muhore mukenyeye. Ndufite bibiri ijambo ry'Imana. Hari akantu yavuze, mukandebere ku murongo. Icyo twasomye 12:35. Bibiri ijambo ry'Imana nta wifite muri telefone. Cumi na kabiri no kuri 35. Uwo murongo wonyine. Aho urahagera? Aha. Aravuga ngo muhore mukenyeye nk'abari ku kazi. Kandi amatabaza yanyu agumye yake. Naho ngaho. Muhore mukenyeye. Amen. Haruzu ukenyerera ubusa. Umuntu wese azakenyera agiye mu kazi. Umuntu wese yambara agiye mu kazi. Tawuza wambara ngo aryame. Hari umuntu wari wambara agapasa imyenda akayigorora akayitunganya akambara yamara akaryama. Usibye gusa hamwe nabonye. Nabonye abantu nk'abangahe gusa. Bagapasa imyenda bakambara bagafunga igitoko bakambara amasogesi, cravante bambara bakaryama. Narababonye n'aya maso bakaryama. Ariko ntibari baryamye ubuhoro. Bari bagize ubuyobe basoma Bibiliya nabi. Bibiliya iyo uyisomye nabi, wo kwikonera tukagutorera iyo tuzogera hashize imyaka myinshi. Ngo bamara kuyisoma barayihengeka. Abaganga bavuga ngo ni ugutomera. Baratomera baragonga. Ngo bamare kugonga batizira. Bamafunga ibitoko. Isaha yo kuryama. Uko yambara agiye gusohoka aje mu kazi. Kama yambara gutya bakaryama. Ngo ni uguhora biteguye. Ngo kandi iyo umuntu ategereje shebuja, ngo agomba kumutegereza ngo yambaye neza. Myenda igoroye witeguye. Azaza kukujana. Asanga uri gutyo utambaye sobuja. Ibo bari biteguye ko azama barengezanya n'amashati y'imyeru na karavante bajanishije n'amasogesi bakagenda. Babayeho ni bene wanyu kandi nta nubwo ari abakuru. Nidusohoka muze mbababwire. Ariko umuntu wese iyo yambaye aba afite icyo agiye gukora. Abagiye mu kazi. Ni mukenyebe habari mukazi.
kanda kokazi saki mirimo mishizi ngo ni murangiza amatabaza ya yanyu ahore ya amen ngo muhore mwiteguye huko umugaragu ategereja sebuji gihazira ngo mukingurira avuye mu birori hey hallelujah Mbose adasanga kuri geti hakinzi igihe cyose umukinguzi aravuga ngo iyo nyirinzu aza kumenya igihe umujura azazira ngo yobaye maso ntiyokundiye amaso yigumiriza kugira ngo umujura mwibe ariko kubera ko atazigi kubera kwa tazigi wanesa sifiwe reka mbibusika ikintu twebwe abize bibiliya mu byahishuwe ibice 21 murongo wa kabiri bibi yitwita abageni kristo nawe akaba umukwe turabageni haleluya bafite umugabo wabo wabafashe wadukoye haleluya dufite umugabo wadukoye turabageni haleluya turabageni ngo bagomba kwitegura ngo bakirimbisha cyane nkuko umugeni ngo azarimbishirizwa umugabo we muzamubona amafaranga twa utanga kubukwe ubukwe butaraba hari uwo twoya abo twoya ariko nufite 20 azayatanga ngo niyo yabonye ngo ariko kugira ngo ubukwe buzagende neza kugira ngo mushiki wacu azababerewe mu bukwe kugira ngo umugabo azore Shamwijisho avuge ko uyu muryango ari umuryango wa rayisi haleluya twebwe abizera rero abageni dufite umukwe ariwe kristo wadukoye wadufashe washizeho ikimenyetso twiteguye mu buryo burenze uko tubivugisha kandi mu buryo bw'umwuka muzamubona muri dote iyo bamaze kudota barangiza umuhungu akambika umukobwa bamara bakamubwira ngo nazamure ngo kuboko ngo kwibumoso ngo nagire gutya ngo abahungu bose bari hano ngo arabasezereye ngo hatazogira umuntu uzongera kwihenda akayobya message ho murabona uyu nguyu arafashwe twakinkwano twabemeye imbere y'abahamya benshi arafashe umuhungu kajana confidence yuko umugeni wiwe amufite nta kindi kintu gishobora kumumukuraho muzifuhe riba ku bahungu n'abakobwa abatoya bo bararizi kuruta abantu bakuru kwebwe igihe cyacu ntafuhe ryari rihari kwarukuja gukwa nyine abantu bakiri muri paradizo utu tuntu twose gituma twabaye nuko ari mu butayu iyo abantu bari mu butayu bagira ibintu byinshi bidasobanutse ariko imuhira uwo bafataga bakamenya ko inka yahageze nuko ntawakaza wigora nuwo yabazaga ngo suri ya mukobwa wo kwa runaka mwo muturangira baramubwiraga ngo bazanye inka akamacece ka Burundi ntiyosubira no kuvuga naho ino bari mu kuvuga ko bafashe barangiza abandi bakongera bakavogera nubundi wowe ngo ntawo kwihakanira ngo umuhakanira hari ngo rekana ngo natwe ngo tugerageze ya uragerageza umuntu bafashe ngo rekana natwe ngo dupfe kugerageza ngo batwangire ngo ariko ngo natwe ngo twagerageze ngo shaka ngo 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 musigaye muvugana ngo uzo muvugisha yewe aha barakundangiye
muzi ikibazo dufite abageni. Haleluya. Haleluya. Twashizweho ikimenyetso. Bwana Yesu asifiwe. Twarakowe n'amaraso ya Yesu. Amen. Twaguzwe amaraso y'igici kinini. Niyo nkwano umukwe yatanze kuri twebwe abageni yafashe. Iyo nkwano turayakira, turizera, turayifite. Hanyuma haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iyo umugeni atahaye agaciro umuhungu bakundanye, nicyo gihe hazabaho rwa rusaku rwose rwo kuvogera. Aho zindi za mesaje, zindi za mesaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turabageni, turaba Kristo yakoye inkwano ikomeye y'agaciro k'amaraso ye. Warangize adushiraho icyo kimenyetso. Tudashobora kubonana abanda barimo bose. Warangize avuga ko nta wundi muntu ugomba kuzatuvugisha. Nta yindi box tugomba kuvogera. Nta bandi tugomba kuvugana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe n'umugabo wawe. Wewe na sheri wawe Kristo wagukoye. Wasifiwe. Mu gice cya gatanu mu Baefeso, igituma Bibiliya izigereranya ikavuga ngo umugabo agerageze gukunda umugore we kuko Kristo yakunze itorero, ndetse ngo akaryitangira. Kristo we rero wa mugeni wiwe kugira ngo amubone. Hari ikiguzi yatanze kirenze kumena amaraso gusa. Ntabwo yakomeretse gusa, yarakomeretse arongera arapfa. Ibyo byose yabikoreraga kugira ngo umugeni wiwe abe safe, abamufite, abe yiteguye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umugeni wa Kristo abe yiteguye. Hanyuma rero turi mu kwihandagaza. Haleluya. Turi mu kwihandagaza tukongera tukava mu isezerano twagiranye na Kristo, ari we wadukunze, ari we watwitangiye, ari we wamenye amaraso ye kugira ngo tubeho. Tukongera tukagira kandi abandi twemerera n'abandi dutangira kuvugana nabo. Haleluya. Bashobora kuzatuma isezerano rya ritazaba ryuzuye. Amen. Haleluya. Umugeni wa Kristo hari bimuranga, hari uburyo agomba kubahagaze, hari ibyo atagomba gukora, hari ibyo agomba kwirinda, hari ibyo atagomba kubana nabyo, hari ubuzima agomba kubamo. Ntabwo agenda uko ashatse. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hari umurongo. Haleluya. Hari umurongo umugeni wa Kristo agomba kubahagazemo. Hari uburyo azavugana n'umukunzi. Hari uburyo azaganira n'umukunzi we. Hari ibihendo biri muri iyi si no muri ubu buzima bitagomba kumuresha ngo bimukure ku mukunzi we. Haleluya. Haleluya. Hari
impamvu hari impamvu hari impamvu zitari impamvu zo kugukura ku mukunzi wawe amen vogera harabashizurukatiriza harabashaka gusenya baye yawe na Kristo haraba maze kwinjira ni box mukobwa w'umushunemu kazi mu ndirimbo za Salomo yaravuze ngo umukunzi wanje ngo arankunda ngo kandi nanje ndabizi neza ndamukunda Bwana sifiwe bari bamaze kumwereka ibimuhenda n'ibimuresha ko bagiye kumushingira ibwami kwa Salomo bamubwira ibintu bikomeye bamwereka ubutunzi bamwereka bamwereka amen hallelujah hallelujah bamwereka ibintu bimuhenda bimukurura barabimwereka baramutembeza kwa Salomo aravuga ngo nukuri ibi byose ni byiza ko ndabibona ko nta gaciro sinabigereranya n'umukunzi wanje kandi uwo mukunzi wanje ngo ntatuye hano mu mujyi ntafite inzu nziza ngo atuyiriye mu misozi ariko aho handi atuye ngo ni mu misozi y'igikundiro haleluya hari aho atuye hari uburyo nzavugana nawe hari uburyo nzanganira nawe sino kwemera ko box yanje muyivogera ngo hagire undi muntu uyandika oya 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 hey hallelujah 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 tibishoboka tibishoboka muzi fuhe Kristo atugirira muzikiza kibabaza Kristo kumukwe kumugeniwe nukumenya ko hari abandi bavuganye kakwakundi natwe tutaza dukenera ko byogenda yavuze mu kumva umuhungu abantu ngo bakoroganye ntimuza mubyumva zimwe gabari mukuzihusha zikaja kumbuka tukazumva stagende box telefone zabaye ni Ngariko sheri iyi myaka yose kutubanye uzumbesha uracagira abandi muza muvugana wewe twavuganye tukemezanye uracagira abandi muvugana nawe yamara kurakara nyine umujinya wabaye mwishi akamubwira ngo none no baho gusanga nko ndavugana nawe wizeye hi ejo nyanga kwari wewe wavuze ngo urankunda unyanze cyangwa se ndimira abandi bavugana nanjye Ngomba kuvugana nabo nkumva ibitekerezo byabo nubwo ndobemera Muzi uburakari bw'umuhungu uko bizabumera Aza kompoza message rimwe mu gitondo bene yahindi gice cha page akayohereza Umugenda kasigara ashaka reconciliation Ngona no nk'iyi message ngo bunandikiye ngo kandi bareka ngo tubonanike Uracagira abandi muvugana Umwanya wanje nagutakarijeho Ngwara mukuru bakaje kubishuza n'amafaranga babahaye. Ubutunzi nagushoyeho. Ha? Amafaranga naguhaye. Idorare zanje zirenga 5000 maze kurya. We. Kurankinisha. Urashavugana n'abandi. Niba twofuhira umutungo mugufi tumaze gutanga ku mukobwa, ha? Umusita ugasara kumva ubwonko burajubanganye kumva wo urwano kumva wo uvuga ibintu bitabaho hanyuma rero haleluya Kristo Kristo Yesu Kristo Yesu ah haleluya
Amen. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Kristo wemeye. Hallelujah. Akamanuka akagupfira. Akakubabarira ubuzwa muri biriya byose. Akageza habona umubabaro n'agahinda byakiriya gikombe kiri imbere ye. Akumva kubyihanganira kuwari wabaye umuntu ijana ku ijana kandi ari Imana ijana ku ijana. Agera havuga ngo data niba bishoboka iki gikombe kindenge ukinjije urupfu ndarwanze. Ariko ngo kubw'imbabazi z'umugeni wiwe wararangiza arangiza maisha arangiza Felix arangiza Aline arangiza Nyabintu arangiza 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 oh ngo yumva ko kandi urukundo rwongera kumusaba aravuga ngo ntato byaba bimaze ngarukiye ahangaha tageze ku ntego yo gukura umugeni wanje haleluya haleluya tageze ku ntego yo gukura uyu mugeni wanje ntato byaba bimaze aravuga ngo data we data we umbabarire sinzi uko narimvuze ntibibuko nshaka ahubwo bibuko wewe mana ushaka aremera yinjira muri iriya mibabaro ibabaje muri ruriya rwego kubw'umugeni we ari we njewe nawe Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibyo byose yaza bitegurira ikintu kimwe kugira ngo umunsi umwe umunsi umwe umunsi umwe tuzabane mu birori. Nimwitegure maraso y'umwana w'Imana. Nimwitegure umesi w'ishura mu maraso y'umwana w'intama. Nimwitegure umesi w'ishura mu maraso y'umwana w'intama. Nguriya araje aje gutwara itorero oya nibigitinze guriya ndamubona guriya araje guriya araje aje gutwara itorero oya nibigitinze guriya ndamubona guriya araje. Haleluya. Nukuri umugeni niyitegure kuko Kristo azaza ntazatinda. Kristo azaza ntazatinda. Timuzi nenge ziza zituma tamakwe murabona afa ku munota wanyu eh kubera impamvu runaka. Haleluya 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 nukuri nukuri umugeni wa Kristo niyitegure kuko umukwe ari hafi. Birashoboka zatuma utazinjira muri ibyo birori. Niba impamvu zikuranga nk'umugeni zitakikuriho nta mpamvu yo kwinjira mu birori. Ariko kandi tubeho mu buzima bwiteguye ku manywa na nijoro mu gitondo na nimugoroba. Nuzazurya uzumenye ko ejo utokongera. Haleluya. Ubeho mu buzima
bumeze nk'ubwo Kristo yabayeho ku isi. Ubeho mu buzima bukiranuka, ubeho mu buzima bwirinda kibi, ubeho mu buzima bwitwararika nk'umugeni utegereje, utegereje. Haleluya! Vanessa sifiwe. Nimwite hatagira ibintu bivogera boxe yanyu na Kristo. Aho wavuganiraga n'umukunzi wawe. Wirinde hatagira ikintu kihitambika. Wirinde hatagira uja muri boxe yawe agatuma ubutumwa bwawe buvuye ku mukunzi wawe. Kuko kumanywa na nimugoroba mu gitondo na ninjo hari uburyo umukunzi wawe aza kuganiriza. Haleluya! Hari uburyo azavugana na Adamu na Eva ngo bamaze gucumura. Imana mu masaha yabagendereragaho yaraje ngo irangije irababura. Irahamagara, yewe Adamu na Eva muriye umwanya nkugeze w'igihe nabasuraga. Baravuga ngo mwami Yesu, hari icyo twakoze kidatunganye, twagize isoni, twambukiwe, twagiye kwihisha, ntabwo tukiri muri cya kibanza. Ni ukuri birashoboka ko cya gihe, haleluya, cya gihe wavuganagaho n'Imana ya magambo meza yakubwiraga iguhumuriza uracyaba, iyo nzira iracyahaba, ubwo buryo buracyahari. Vanessa sifiwe. Bamukesturu gabo nyine aba basista hazahabiyo ngo banga kuryama ngo batarumvije ijambo rya sheri wabo, akamavuga ngo sinobona ibitotsi ngo sinusinzira utaragira icumbwiye, gira icumbwiye sheri mbone kuryama. Ewe nyabuna, sheri wawe yatabanyitse ndamurinda saa sita zikaba saa saba akazatongana, ayamubwira ko yaramurinze adashobora kubona umutima wo gusinzira ataragira ijambo yumva. Iri yamara gusaka amubwira ngo sheri I love you, akamanyugu akamafunga data akamasinzira. Kubera iki? Ni ijambo rivuye ku mukunzi wiwe. I love you, I love you. Iyo amaze amasaha 28 atamuvugisha ni ibita n'intambara no kwisobanura aho yari yagiye. Ni ukuri twafatiriwe nibagiriwe telefone mu nzu ndagenda, ukibagirwa telefone uziko tuvugana byibura ntutire niyo muri kumwe ngo umbwire ko wasize telefone. Nije wanditse ndandika ndahamagara nohereza rekodi bite bite, nakubuze. Haleluya! Uko ni kwima izidukenera muri presence nayo isaha iyo ariyo yose. Turi abageni bagomba kuza baryama bumvishije amabwiriza ya sheri wacu ari we Kristo. Yemwe mumfashe duhe Imana icubahiro. Haleluya! Haleluya! Tugomba kuza turyama ijwi ry'umukunzi wacu. Hey, ryongoreye hari icyo ryagaririje ubugingo bwanjye. Haleluya, haleluya, haleluya! Ugomba kusumura ibitotsi mu gihe utarumva ijwi ry'umukunzi wawe ari we Kristo. Amen. Haleluya. Kwazubura amahoro, data we, sindakumva, sinoryama, sinobona ibitotsi, ntarumva ijwi ryawe we. Gira icyo umbwiye papa, gira icyo umbwiye ma, gira icyo uvuganye nawe, mbone gusinzi. Sinoja mu kazi ngo ntahe ntarumva ijwi ryawe. Ongerunganirize mana we, ongerunganirize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hari ubuzima tugomba gutambuka mu buryo bugaragara, tukaba mu bundi buzima mu buryo bw'umwuka.
rimwe na rimwe tuvuganira nawe mu byanditswe tugasoma ibyanditswe tukumva imitima yacu irahumuritse tukumva hari ico byungu y'ubugingo bwa haleluya haleluya unze kubivuga niba uri umugeni wa Kristo niba witeguye niba utegereje ukaba utaragera ku rwego wiherere mu wawe cyangwa hariho hose ngo usome ijambo ry'Imana rigusetse cyangwa rikurize rikunezeze uri wenyine nukuri haba hariho ibikibura ku mugeni wa Kristo ari kimwe mu bitubwira neza kuko twumvishije ijwi rya kimwe muri byinshi tuvuganira nayo mu ijambo ryayo uzusoma kumva umutima urahumuritse we oh haleluya uzusoma ukumva hari ijambo ry'ihumure rikuremyemo ukumva ko ibyishimo bikuzamo ukumva ko marira bunga mu maso ukarira ukumva ko ibitwenge biza ugaseka uri wenyine kubera iki haleluya haleluya shije wasomye wasomye urwandiko rw'umukunzi wawe haleluya amen mubaza duma ritubahira haleluya kubera iki wasomye urwandiko rw'umukunzi wawe yakwandikiye hari amagambo wongeye kumva yiwe yihumure nimwitegure umesibishura mu maraso y'umwana w'intama nimwitegure umesibishura mu maraso y'umwana w'intama uriya araje aje gutwara itorero oya nibigitinze guriya ndamubona guriya araje haleluya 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 yes bwana yesu asifiwe ubukwe hari ubukwe ngo bashujije ubukwe hano bigenda kurya byagenze simbisubiramo kubera umwanya ngo baje kureba mu batumirwa ngo basanga harimo umuntu utambaye umwenda ubukwe baramaze ngo se urava he ukaje naje nyine ngo naje waje ufite uburenganzira bwo kwinjira umwenda w'ubukwe ugomba kuba wambawe nabatashe ubukwe urawufite aravuga ngo nimufate mu musore mumute hanze hanyuma mu kingi nukuri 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 birashoboka ko kubatitegura hariho abadashobora kuzinjira mu birori birashoboka ariho badashobora kuzinjira mu biro tekereje ubukwe tuzaba turimo abanesheje abizeye abageni abitwararitse abazaba bicaranye na sheri wabo Kristo iruhande haleluya haleluya Yohana mbarareba ngo abone abantu ngo benshi adashobora kubara ngo abo mu mahanga yose indimi zose haleluya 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 buzaba ari ubukwe buruta ubwo mu isi kuko buzatahwa n'abamarayika nabo bariko yo
yo gushakana k'umugabo n'umugore
nukugira ngo bazabyara urubyaro rwubaha Imana. Nukugira ngo bazakomokweho n'urubyaro ruyubaha. Intego kubizera, intego yo gushaka, nukugira ngo tuzabyare urubyaro rw'Imana. Nukugira ngo tuzobyara abana tuzatoza Imana. Tuzabyara abana bazamamaza ubutumwa. Ntabwo ari ukubyara gusa. No. Ntabwo ari ku bwinshi bw'abana. Oya. Ntabwo ari ku miryango minini. Oya. Si ukwiga. Ntibihuye. Niba rero iyo ntego idashobora kugerwaho, nimba dushobora kuba tuhaye dushaka tukabyara abana batarimo umugeni wa Kristo. Niba nshobora kubyara abana 15 batarimo umugeni yagatsindwa n'Imana. Niba urubyaro tuhaye tubyara nabo tuzobyara atari impamvu n'intego yo kugira ngo tuzabane mu bwami bw'Imana, ntacyo tuba tuhaye tubabyara. Si fieri kubyara gusa. Oya. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu rero hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo abafite Yesu ngo barahiriwe cyane, ngo kuko nta rubanza ngo ruzabatsinda. Aya mahirwe y'umuntu kubaho ku isi ni ukuba mu buzima bwiteguye, ni ukuba mu buzima butsinze, ni ukuba mu buzima buzabana na Kristo iteka ryose. Niyo ntego yacu y'abizera yo kubaho. Haleluya. Kurerekera he inzira yawe iri kiragana? Uri umugeni wa Kristo, uriteguye. Impanda y'Imana yovuga wazamuka. Kristo uri muri twebwe niwe impanda y'Imana izaza kujana. Imana ntizaza kujana maisha umusita umunyamurenge utuye Buganda. Imana izaza kujana Kristo uri muri maisha w'umunyamurenge w'umusita utuye i Buganda. Nta bantu bazoja mu ijuru. Mu ijuru hazoja abantu bafite Kristo muri bo. Abafite Yesu Kristo mu buzima bwabo, abo bazoja mu ijuru. Kuko impanda y'Imana nivuga, abo bamufite nibo ngo bazumva iryo jwi rihamagara. Abatamufite nta jwi bazumva, ntibazabumva, nta matwi bagira. Bazabumva gusa iyi filimbi ivuze, n'igihe imyigaragambyo yabaye, n'igihe amashuri agiye gutangira, n'igihe school fees na rent zaremereye. Baza bamenya ayo makuru. Ariko igihe. Haleluya, haleluya! Igihe impanda izavuga, izajana abafite Kristo muri bo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je upo tayari? Uriteguye? Ari muri wowe? Uzugendana nawe? Uza wiriranwa nawe? Uzuvyukana nawe? Haleluya. Haleluya. Nabonye mwene data rivuga hejo bundi ngira ngo yari mu Rwanda. Evangeliste Gapapa yabwiriza. Nabonye yacakumbuka. Yego ni iko kuri kabisa. Amen. Umugeni wa Kristo ntabwo azatungurwa. Umugeni wa Kristo ntazatungurwa. Ahora ari maso ariteguye igihe cyose. Uzatungurwa n'usinziriye n'utari umugeni wa Kristo. Abo nibo
bazatungurwa ngo nkakurya umujura atazateguza agatungura ariko abizeye Kristo abageni ba Kristo abafite umukwe muri bo ijwi ryabo ni direct. Hallelujah. Aha. Ijwi ryabo ni direct. Muruzi ubuzima bw'umwuka. Amen. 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 Ubuzima bw'umwuka hari ubushize nari ntazantekereza abantu bazabwiriza ku muhanda. Havuga muzamubona nawe. Ma stage. Ugasanga yahagaze rimwe ta bafra afite ta microphone. Haramiriza bapagani bazasha ejo amajima yavuga nije nzira ndukuri n'ubugingo ndawuzoza kwa data. Ukareba ukabona yavunitse ibyuya. Uyu muntu harabwiriza haraba haye bumva. Nindi wa mutegeye. Buri muntu wese amuciyeho yumvisha kantu kamwe gusa. Muzosha muzosha se bivuze. Muzoja mwijuru bivuze iki ku muntu utazaye makuru n'ukuri nkabona ko baraho kabona ndagirwa kandi ataruguhoha nko baragira nabi ntariko kubona ndawubahaye umwanya ngo abumve hanyuma hagira umusaruro uvamo noneho ngo buce nza gutekereza Imana kiriya cyanditswe kiri muri Yohana igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data bagomba kumusengera mu kuri no mu mwuka. Nongo mentekereza gusengera mu mwuka, kubwiriza mu mwuka, kubaho mu buzima bw'umwuka. Ijambo ry'umwuka rikora ryari, rivuga ryari. Amen. Gusengera gusuka vuga ngo niba umuntu azasengera umuntu uri Rwanda. Kamusengera ngo ma kweresa runaka uri Rwanda. Umure ujane na umugirire neza. Tundi gusenga umuntu abahaye abwiru uwahaya sengera cyangwa abahaya bwira uwahaya saba ni gute bimeze umuntu ababwira uwo ahaya saba rero niba bwana Yesu asifiwe nshobora kuba ngo abantu bose bari muri uyu mugi bari muri iyi soko ubiyereke ugira bufata simpaye mbwira abantu ko ndabwira Imana hanyuma Imana nukuvuga ngo numurongo ugomba kuva muri je ufite icyifuzo ukaja mu mana hanyuma Imana nayo ikadirectinga ikamanura muwo bigomba gukoraho uwo munsi. Haleluya. Abantu mu batanga ubonye nakijwe nta muntu umbwirije naramubonye wa mugabo umusomali uri mu kuvuga wini wani yavuze ati nta muntu wigeze umbwiriza nama numva gusa ibintu ko bihinduka. Niki kibaye? Niki kibaye? Ni amasengesho tuzadusenga. Ima ni umwuka. Haleluya. Haleluya. Hari uburyo ugomba kubaho mu buzima bw'umwuka uzuvugana n'Imana abandi badashobora kumva. Haleluya. Gomba kubaho mu ibanga ry'umugeni n'umukwe igihe cyose ugahora uvugana nawe udafite ahandi uciye udafite ubusabisha udafite inzira ahubwo inzira yacu bibiliya iravuga ngo wa mwenda wari ukingirije ahera hahe watubuzaga kugira ngo twishikire uwo ngo wakuweho ntabwo bigisaba rero guca kwa bagapapa kugira ngo tubone kugera ku mukwe oya ubu ni direct message yawe fagukreya boxe yawe nawe Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isaha muza muvuganiraho uburyo muza muvuganiramo bukomeze bushireho nibubeho hanyuma wakirijwe iryo mukunzi riguhumuriza twavuze ngo umwanya w'ijambo ry'Imana uzaza wumva ibyo yakubwiye ibyo yakwandikiye amakuru y'ijuru mu mwanya wo gusenga uzuhumiriza wumva ijwi ryiwe rihumuriza rizariza bukeya ryongorera igihandi majwi yose amaze gutambuka hakaza akajwi gato kongorera kakakubwira ngo nukuri ntutinye ndi kumwe nawe
nubwo uri muri ibi bigeragezo nubwo uhaye ugeragezwa muri ubu buryo amen ha muri mukona abantu ko bishwe n'ivune zo gusengera amako ini wanyu mwandi kimuza mu yasengera shitani mwebwe ntaza rwanya amako ino ina za rwanya amako ha muza mubona imbaraga bashiramo nukuri nimumfashe gusengera ubukwe bwanje bushobora gupfa eh shitani karaburwanya nukuri nimundangira wundi ninde wundi nimumpi nimero z'uwundi nimumpa nimumpu wundi gapa uko murano yo kungwanaho ubukwe bwanje bupfe eh ubukwe bwanje bupfe haleluya hari ubukwe buruta yandi makwe yose tugomba kwitaho ubwo bukwe ngo nubukwe abamarayika bazifuza bakavuga ngo iyaba natwe twari tubaye umugeni wa Kristo kubera ubwiza tuzaba twambaye kubera igikundiro tuzaba dufite gira amasiko gira umwe itegure kuzabana n'umukwe mu birori by'umwana w'intama mwakira ijambo ry'Imana Imana ibahumurize abavandimwe bake batambuke hanyuma tutambire Imana tuze gutanga umwana nota itabe turashe Trezore naturirimbire mutambuke munsi nabandi nyine ndashoboye guhamagara utambuka nta kibazo Trezore naturirimbire ndirimbe nyine mu minota Serano oh jumana wimana hairgo atore ubukwe umana winama hairgo fiti serano oh jimani ora ho hairgo atore ubukwe
ibaho mugisha